Twongeye kubasuhuza abakunzi ba The Vibes Triple Rwanda, tugiye gutangira inkuru yitwa Amaraso si amazi. Duherukana Papa Agape abwiye Junior ko Agape ari mushiki we. Ese ibi byabuza Junior kumurasa? Junior yatashye yarakaye cyane, abwira ababyeyi be ibyamubayeho. Mama, noneho bafitiye inkuru ishyushye. Ha, uguze Papa Agape, urabizi, yahise ahagarika mariage yanjye, ambwira ko impamvu noneho Agape ari mushiki wanjye. Sasa ntimunsetse, noneho abaye mushiki wawe kuva ryari se kandi? Yagiye kumukinyira umuntu, urabyibuka, nubanjije ati ni musaza we. Noneho nanjye ejo bundi uriya musaza vipizi ameze ate? Si nkayo yose se ubundi wamungane de muhungu wanjye, narakubyaye ndakwiyonkereza, keretse wenda niba ushobora kuba uri uwa so cyangwa ukaba uri uw'impanga yanjye, ibyo ngibyo njye ntabwo mbizi. Ariko ibyo reka tubyorere, turi kubitindaho ibyo ngibyo. Gusa nanjye ntabwo numva uburyo yahise atekereza kuvuga gutyo, ariko nanjye nahise mwiyorera kugira ngo ibibazo bibanze bikebanuke bive mu nzira. Ariko mpora nyibagiwe njyewe, uransi niyo umuntu anyibanye mu mipango. Oya, ibyo bintu byanyu murimo ntabwo mbizi njye. Ubundi wowe washakaga kumwica, mwicira iki se? Towa muvana mu nzira, nta mikino hano ibihari muri gahunda zanjye. Uriya musaza ni njye nawe kabisa, ubu nafashe gahunda. Nkuye muhungu wanjye, ni ukuri ntuzamena amaraso. Ahubwo mama, njye ndumva ibyo bintu ari sérieux, mureke tubanze tumenye neza impamvu bari gushaka guhagarika ubukwe bwa Agape. Sha, nanjye ni uko nguko ndimo ndabyumva, ni uko rwose bigomba kugenda, nta kundi. Ariko ibyo kuvuga ngo muri abavandimwe, sha, njye ndumva ari nka comédie. Papa Junior yahise ahaguruka abasigaho, asohoka ameze nk'uri kwibaza, atangira gutekereza niba umugore we yaba yaramuciye inyuma, kuko nawe yatangiye kubona ko Junior ashobora kuba ari uwa Papa Agape bitewe n'uko basaga cyane. Nawe koko yatangiye gukurura ishusho y'uwo muhungu we, akabona asa nka Papa Agape. Ibyo rero byatumye Papa Junior atangira gukeka umugore we ko yamuciye inyuma. Junior ahamagara Juliet, batangira kuganira. Allo, allo, we Juliet, ngira ngo twaraganiye ejo bundi hahise, cyo kumbwira ngo ati Jackie ngo wamusanze kwa mama Honore, ngo sinzi ibiki, ibintu birimo mubwira aho ngaho ntabwo ndimo ndasobanukirwa neza. Kandi ikindi, reka nkubwire, nanjye anti Jackie hari ibanga yigeze kushaka ko mubikira mu minsi ishize. Ndagira ngo umbwire amakuru yose waba. He, reka ma, njye ntimunzane mu bintu byanyu, njye nta kintu na kimwe nzi. Ubu njye ndi kwirwanira n'urukundo rwanjye na Honore, ibyanyu ntabwo bindeba. Numbwira niko nta kibazo. Anti wa Junior aho yari ari yiyemeje kuvugisha ukuri ku byabaye, gusa nawe ntiyari azi aho yahera asaba imbabazi umuryango we. Anti Jackie yahise ahamagara mama Honore, amusaba ko yamufasha bakazavuga ukuri. Rero tukaba tubasaba ko mwadukorera subscribe kugira ngo dukomeze gusangira izi nyigisho zikubiye muri iyi nkuru.